Yego, mwiriwe. Yego, mwiriwe. Ni wa muhungu wareberejeho amafaranga. Ye, nyine nabibonye. Ubu rero nari mugutse. Wari umubonye? Nari mugutse. Ye, ngano ujye muri serivisi yo kohereza, nguhe nimero ukureho igihembo cy'5000. Nta kibazo. Ye, jya muri serivisi, ni 48500, urakuraho 5 ngorore 43, sibyo? Avuye kuri nde? Iyi kuri Alegisi, niyo itanga Alegisi. Okay. Yego. Kanze njye muri serivisi yo kohereza. Jya muri serivisi yo kohereza. Ibyo si *182? *1. *1 n'ubundi. Akanyenyeri kangahe? *07992. 07992, wasoje? 48. 48. 56. 56. 96. 96. Yego. Ndashyiraho 48300. Yego. Kanze ndashyiraho ubwo 43. Somera amazina. Kanze manze nashyiremo. Wihanganye gato. Ndabona bitaruka, nongere nsubiremo, ndabona byanze. *182. Yego, *1. *1 n'ubundi. Akanyenyeri. 07992. Yego. 48. 48. 56. 56. 96. 96. Yego. Shyiraho urwego wemeze. Kashyiraho urwego nemeze. Usaba umubare w'amafaranga. Nabibonye aho babimbwiye. Amazina bayakweretse? Ntayo bari kunyereka, ninde? Nta mazina bari kukwereka. Ibaruye kuri nde? Biri guhita byanga se? Kanongere nsubiremo rimwe. Cyangwa ureke, nimba nta yandi ufite wayo, yanjye nyikururire nsizeho 5 bya fanta, birakunda. Wowe nta yandi yawe yari ariho? Yari ariho, nahise nk'ibihumbi. Nahise 40,000 ngahe, 45 n'utundi duceri. Niyo wari ufiteho? Ngaho ngira wandika *182. *182. Urandika utunyenyeri 2. Utunyenyeri 2. Wandike 1. 1. *2. *2, kama amafaranga ashiranye. Yego. Akanyenyeri. 072. Yego. 13. 13. 94. 94. 29 8. 29 8. 13 wasoje? Uretse gato, telefone yanjye iri kwigira nabi. *182, ongera umbwire ubunyenyeri 2. 1. 1. *2. *2. *0. *0. 72. Yego. 13. 13. 94. 94. 29 8. 29 8. Akanyenyeri. Akanyenyeri. Urandika 25. 25. *1. 25 1 2 3. Ye, *1. Nyuma ya 25 urandika *1, urwego wemeze. Urwego. Shyiraho urwego wemeze. Bakubwiye gute? Unfortunately, this transaction could not be completed. We are closed. Akubwiye? Uko bambwiye. Yego. Unfortunately, this transaction could be completed. We are progressing. Urumva hari aho wabikoze nabi nyine, kandamo hagati bivemo. Byavuyemo. Ongera wandike *182. *1. 182 *1. *2. *0. 72. 13. 13. 94. 94. 29 8. 29 8. *. 2 x 5. Wasoje? Shyiraho urwego wemeze. Yego, bakubwiye gute? To transact safely on MoMo, please exactly the PIN in output the correct flow. Kanda *182 and follow instruction. Kandamo hagati na hagati iyo message ivemo. Message yavuyemo, ongera wandike akanyenyeri. Akanyenyeri. 182. *1. *1. *1 n'ubundi. *. *. 07. 92. 92. Urandika 48. 48. 56. 56. 96. 96. *. *. 25. 25. Urwego wemeze. Bakubwiye gute? Nabona nemeza. Nemeje. Yego, bakubwiye gute? Namwe ngo nshyire mu mubare w'ibanga. Nyine nta mazina se bari kukwereka? Nta mazina bari kunyereka. Ngo? Nta mazina ariho. Nta mazina ariho? Urumva ibyo bintu uri kubikora nyine cyangwa ntabwo uri kubikora ahubwo uri kunkinisha? Ndi kubikora. Ndi kugukinisha se ngo bigende gute? Ndi kubikora. Andika *182. *9. *182. *9. *9. *2. *2. Shyiraho urwego wemeza. Urwego. Yego, bakubwiye gute? Bari kuvuga ngo nshyire mu mubare w'ibanga. Ngaho imezamo hagati wandikemo wa mubare w'ibanga wawe wemeza. Awushyizemo uremeza? Alo? Nawushyizemo. Wawushyizemo uremeza? Nawushyizemo ndemeza. Bakubwiye gute? Nshyiremo indi PIN nshya. Kandamo hagati na hagati wandike 5 wemeze. 5 nemeze? Yego. Ushaka ko mpindura umubare wanjye w'ibanga? Ngo? Ushaka ko mpindura umubare wanjye w'ibanga? Oya, ntabwo ari ukuwuhindura kugira ngo serivisi zifunguke bijye byakunda, sibyo? Bansabye umubare w'ibanga wa mbere nywushyizemo. None bari kumbwira ngo nshyiremo undi mubare w'ibanga. Nyine ni ukugira ngo serivisi bikunde, yemeza hagati wandike 5 wemeze. 5 nemeze? Yego. Uri kumbwira ngo nshyiremo umubare w'ibanga, mbese ndahindura umubare w'ibanga, PIN nshya, ubwo se PIN nshya ni ukuvuga iki? Ngasa nk'usubira inyuma ubikuremo. Nabikuyemo. Andika *182. *6. *6. *1. *1. *2. *2. Shyiraho urwego wemeze. Bakubwiye gute noneho? Bakubwira ngo ko PIN code must be. Emeza hagati wandikemo ya PIN yawe nyine wemeze. Wayishyizemo uremeza? Bakweretse gute? Barambwira ngo ibyo mwasabye byanze.